wacu Imana ko yabanye natwe muri iki cyumweru, ikaba yongeye kuduha amahirwe yandi yo kwiga ijambo ryayo. Izina ryayo rihabwe icyubahiro. Yongeye kugirirwa andi mahirwe n'umugisha wo gukoreshwa n'Imana muri iki gicamunsi, kubera ko ijambo ryayo tuzi ko ari ijwi ryayo, kandi ubwo ijwi ry'Imana rigiye kumvikana rikoresheje ijwi ryanjye ryoroheje. Izina ryayo rihabwe icyubahiro. Ndashima Imana ko yabanye natwe muri iki cyumweru, abagize amahirwe twize ibyigisho byinshi byatubwiraga ko hari ibyiringiro byo kubona ubugingo buhoraho, nubwo turi abanyantege nke rwose, nubwo tutagira kivurira, ariko mu kwisunga Kristo twabonye ko nta n'umwe uzarimbuka nabigenza atyo. Ndashaka kubibutsa gato ku cyigisho twari twize nimugoroba rero cyavugaga kumenya Imana, kuko urebye niho tugiye guhera kuri aya manywa. Twabonye isomo ritubwira ngo ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya, ko ari we Mana y'ukuri yonyine, bakamenya n'uwatumye ari we Kristo Yesu. Twabonye ko kumenya Imana ari ubugingo buhoraho. Twabonye amahirwe menshi ari mu kumenya Imana. Twabonye ko abazi Imana nibo bayiringira. Twabonye ko abazi Imana nibo bazabasha gukora iby'ubutwari muri iyi minsi iheruka amateka y'isi. Twabonye ko kumenya Imana bituma tuyikunda, kandi igikorwa cyose dukorera Imana gikwiye kuba gikozwe mu rukundo kugira ngo Imana icyemere. Rero twabonye ko ari iby'umugisha kumenya Imana. Narambasezeraniye rero ko uyu munsi bugerageze kumenya Imana. Twabonye umugisha wo kuyimenya, ariko noneho ndashaka ko uyu munsi tuyimenye, kugira ngo, kuko Satani we ntabwo yifuza ko tumenya Imana n'icyo iri cyo. Mu cyigisho cya mu gitondo Felicia yadusomeye ko Satani we aranezerwa iyo abona nawe tumwita nyine akantu gatoya, tukamufata uko atari, kuko imitego ye bizaba byoroshye ko idutsinda ko tutamuzi. Hanyuma agafata n'Imana bya bindi bibi bimuriho, agashaka kubishyira ku Mana ngo tubwire ko Imana ari inyabukana, ari ingome, idakunda, itababarira, cyangwa se wenda ko itazahana n'abantu. Ibyo byose binyoma Satani akabishyira ku Mana kugira ngo bibashe kutubera umutego. Umunsi rero turashaka kwiga dukoresheje ijambo ry'Imana, tumenye ibyo Imana yatwihishuriyemo. Mbese Imana ni iki ukurikije iyo yivuga gute, yivuga nk'aho ari iki. Reka sharing screen. Icyigisho cy'uyu munsi ego gitangira kitwibutsa nyine ya nsanganyamatsiko rusange turi kwiga, yuko nta n'umwe uzarimbuka nabigenza atyo. Amagambo ari mu Bakurambere n'Abahanuzi, paje 130, paragrafu ya 3, avuga ngo mu mibereho yacu yose yo kuba tudashyitse kandi tutagira kivurira, dukwiye kwiringira umukiza wacu wabambwe kandi akazuka. Nta n'umwe uzarimbuka nabigenza atyo. Amen. Kandi ntabwo twakwiringira umukiza tutazi, niyo mpamvu dukwiye kumumenya, ikazaduhesha ubugingo buhoraho. Rero icyigisho tugiye gukomereza kumenya Imana. Hanyuma badusomeye isomo riri muri Zaburi igice cya 9, basoma umurongo wa 10 muri Bible z'ubu. Uravuga ngo, kandi Uwiteka azabera abahatwa igihome kirekire kibakingira, igihome kirekire kibakingira mu bihe by'amakuba. Umurongo wa 11 uravuga ngo, abazi izina ryawe bazakwiringira, kuko wowe Uwiteka utareka abagushaka. Amen. Abantu bazi izina ry'Imana bazayiringira, kuko wowe Uwiteka utareka abagushaka. Umunsi ndashaka ko dusobanukirwa iri zina ry'Uwiteka. Dushaka kumenya Imana kugira ngo natwe tuzayiringire, kandi tuzamenye ko itazigera itureka igihe cyose tuyishaka. Ni aya magambo tugiye kwiga avuga ngo, abazi izina ryawe bazakwiringira, kuko wowe Uwiteka utareka abagushaka. Dusoma mu ijambo ry'Imana. Hari umuntu wifuje kureba ubwiza bw'Imana. Ni isomo rirerire tugiye gusoma. Umuntu wifuje kureba ubwiza bw'Imana ari we Mose, nk'uko twanabivuzeho mu mwigisho. Turasoma ukuntu byamugendekeye. Iryo somo riri mu Kuva igice cya 33 guhera ku murongo wa 12 niho tugiye gusoma. Haravuga ngo, Mose abwira Uwiteka ati, dore ujya untegeka uti, jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumanye. Ahangaha ni igihe Abisirayeli bari bamaze gucumura ku Mana. Imana ikura ihema ryayo hagati yabo, maze Mose agira ubwoba ko Imana ishaka ko bazijyana. Arangije arayibwira ngo, Mose abwira Uwiteka ati, dore ujya untegeka uti, jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumanye. Ariko waravuze uti, nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha. Nuko niba nkugiriyeho umugisha koko, nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye. Mose yari kubaza Imana ngo imwereke imigambi ye kugira ngo ayimenye.
mbone uko ndushaho kukugiraho umugisha, kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe. Maze Imana aramusubiza ati, ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure. Mose yatangiye kubaza Imana ati, ujya untuma umbwira ngo twara ubu bwoko ariko ntumbwire uwo udutumanye? Maze Imana yavuga ati, njyewe ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure. Maze Mose arayibwira ati, nutajyana natwe ntudukure ino. Ikizamenyekanisha yuko njye n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha ni iki? Si uko ujyana natwe bigatuma njye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi. Uwiteka abwira Mose ati, n'icyo uvuze ndagikora, kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina. Amen. Imana imusezeranya rwose ko izakomeza kujyana nabo. Maze Mose asaba ikintu kitigeze gisabwa n'undi muntu wese, aramubwira ati, nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Natwe umunsi twifuza kumenya ubwo bwiza, turashaka kureba icyo Imana yasubije Mose, kugira ngo natwe tubashe kugirirwa amahirwe yo kumenya Imana, ko twabonye ko kumenya Imana ari ubugingo buhoraho. Mose asabye Imana kino kintu, Imana ntabwo yamubwiye nabi, ahubwo Uwiteka aramubwira ati, ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe, nzivugira mu isi imbere yawe yuko ndi Uwiteka, kandi nzagirira ubuntu uwo nzagirira ubuntu, kandi nzababarira uwo nzababarira. Kandi ati, ntiwareba mu maso hanjye, kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho. Kandi Uwiteka ati, hariho ahantu bugufi bwanjye, nawe uzahagarare ku rutare, kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho, nzagushyira mu bisate by'igitare, utwikirize ikiganza cyanjye, ngeze aho marira kunyuraho, maze ngo utwikurureho ikiganza cyanjye, urebe mu mugongo hanjye, ariko mu maso hanjye ntihaboneka. Imana yamubwiye ko izanyuza kugira neza kwe imbere ye, mubwira ko izanivugira mu izina, ikivuga izina ko ari Uwiteka, ikagira abantu neza kandi ikababarira abantu, ariko iramubwira ngo mu maso hanjye ntabwo wabasha kuboneka. Ariko ndashima Imana ko kuri twebwe ubwiza bw'Imana bwaje kuduhishurirwa, twabashe kugira amahirwe yuko ubwiza bw'Imana butabashaga kuboneka kiriya gihe. Imana hari ukuntu yabigenje maze buraboneka. Dusoma mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 14 n'uwa 15, ngo niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Ni nawe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose. Amen. Igihe gikwiriye gisohoye, Imana yifuzaga ko tuyimenya, ko yifuzaga ko tubona ubugingo buhoraho, kubera ko yashakaga gukura ikintu Satani yashyize mu ntekerezo z'abantu cy'uko Imana ari ingome y'inyabukana itababarira, maze bituma Imana yohereza Kristo. Kandi mu kubona Kristo abantu twari tubonye Data wa twese. Ijambo ry'Imana riravuga muri Yohana igice cya 14, igihe Filipo yabwiye Yesu ngo natwereke Data. Yesu aramubaza ati, nabanye namwe iminsi ingana ityo, kandi ntiwari wamenya Filipo? Umbonye ababonye Data. Ni iki gitumye uvuga ngo twereke Data wa twese? Amen. Rero Imana nubwo Data wa twese atabasha kuboneka, nubwo Kristo atari kuza n'icyubahiro cye cyose ngo tumumenye, ariko yicishije bugufi, atwikira ishusho ye, ayitwikiriza umubiri wacu, kugira ngo tubone ishusho y'Imana itabasha kuboneka. Abanditsi b'ubutumwa bwiza bakomeza babisobanura bavuga icyo Kristo yadukoreye. Baravuga ngo Jambo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana, ahubwo umwana w'Imana w'ikinege uri mu gituza cya se niwe wayimenyekanishije. Amen. Uyu munsi nagira ngo ubwo turi kwiga kumenya Imana, nta handi hantu twabasha kuyimenyera neza atari muri Kristo, kuko Kristo yaje kugaragaza se neza. Yavanywe no mu ijuru kugira ngo agaragaze Imana icyo ari cyo, kugira ngo agaragaze icyo Imana itumariye, kugira ngo kubwo kubona Kristo no kumumenya tubashe kwizera Imana kandi tuzahabwe ubugingo buhoraho. Ubu rero muri Kristo niho twakwigira kumenya Imana neza, kandi tukaba dufite icyizere yuko dufite ubugingo buhoraho muri we. Mu bakurambere n'abahanuzi basobanura uko Kristo yabigenje kugira ngo iyo shusho y'Imana itaboneka, ko Imana yari imaze kubwira Mose, iramubwira ngo ntago ngiye wambona, ntago umuntu yambona ngo abeho. Ariko barandika ngo nk'uko umuvugizi w'Abisiraheli yatwikiraga mu maso he igihe Mose yamaraga kuvugana n'Imana, mu maso ye akarabagirana, yaritwikiraga. Rero ngo nk'uko yabigenzaga atyo, nuko abantu batashoboraga kwihanganira kureba ubwiza bwabaga buri mu maso ya Mose. Ni nako Kristo, umuhuza wavuye mu ijuru, ubwo yazaga ku isi, yatwikirije ubumana bwe umubiri wa kimuntu. Amen. Iyo aza yambaye kurabagirana ko mu ijuru,
ntiyari gushobora kubona uko yegera abantu mu bunyacyaha bwabo. Ntibajyaga kwihanganira ubwiza bwo kuboneka kwe. Bityo rero yicishije bugufi, afata ishusho ya kamere y'ibyaha kugira ngo abashe kugera ku nyoko muntu yacumuye maze ayizahure. Amen. Kugira ngo Kristo atugereho, yemeye gufata kwa kurabagirana tutabashaga kwihanganira kubona, maze agutwikiriza ishusho y'umuntu, kamere y'umuntu, kugira ngo abashe kutwegera, kandi byabikoreye kugira ngo atuzahure rwose. Rero Imana yakomeje kumubwira, imaze kubwira Mose ko ubwiza bwayo bwo butaboneka, yari hejuru yamubwiye ngo nzanyuza kujya neza kwanjye imbere yawe, kandi nzivugira mu izina imbere yawe. Ibyo ngibyo Imana yari kubikora, bigatuma Mose amenya Imana icyo ari cyo. Rero ku gice gikurikiyeho cya 34, Imana yahise isoza isezerano yari yagiranye na Mose yuko izamwibwira mu izina, maze haranditse ngo Uwiteka anyura imbere ye arivuga ati, Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi, igumanira abantu imbabazi, ikageza ku buzukuruza babo b'ibihe 1000, ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha, ntitsindishiriza na hato abo gutsindwa, ihora abana gukiranirwa kwa base, ikageza ku buzukuru n'ubuzukuruza n'ubuvivi. Uku nguku niko Imana yibwiye Mose, kandi iri somo niryo tugiye kwifashisha kugira ngo dusobanukirwe Imana, tumenye buri kantu kose kuki Imana yavuze gutya, kuki Imana yavuze gutya, kandi ibyo biratuma tubasha kumenya icyo Imana ari cyo, birenge no kuba teori gusa ko ushobora kuba ubizi rwose, ariko igihe utarabyizera tujya turirimba ngo kuyumva gusa nta mumaro, hahirwa abayakomeza. Umuntu wumva ijambo ry'Imana ntarikomeze, Yesu yavuze ko ameze nk'ubatse inzu yo ku musenyi, igihe kizagera umwuzure, imvura, byose n'imivu itembe igushe yanzu. Ariko abumva ijambo ry'Imana bakaryizera bakarikomeza, abo bantu bazaba bubatse inzu yabo ku rutare, abo bantu nibo bazabasha gukomera. None tugiye kwibaza ko Imana yivuze, muri iri somo niho harimo Imana icyo ari cyo, kuko Imana niyo yivugira no magambo. Nidusobanukirwa rino somo, turadusobanukiwe Imana, turatumenya Imana, nitubyizera bikarenga kuba amagambo na teori, bizatuma tugira ubugingo buhoraho, bizatuma tutarimbuka, ko tuzabasha kwiringira Imana. Twasomye isomo ritubwira ko abiringira Imana, twasomye isomo muri Zaburi, kangere ngisome Zaburi igice cya 9, umurongo wa 11 niwo nashakaga cyane, uvuga ngo abazi izina ryawe bazakwiringira, kuko wowe Uwiteka utareka abagushaka. Muri iri somo tugiye gusobanukirwa izina ry'Imana kugira ngo bidushoboze kuyiringira, kandi nituyiringira Imana ntabwo izatureka, bityo tuzaba dufite ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Ariko mbere y'uko umuntu ashobora kwibaza kubera iki dukwiye kumenya Uwiteka, ni uko icya mbere Satani we ntabwo yifuza ko tumenya Uwiteka rwose. Dusoma amagambo ari mu kugana Yesu avuga ngo Imana yaduhishuriye ibimenyetso byinshi by'ineza yayo. Ariko rero nubwo bimeze bityo, umwanzi w'ibyiza yahumye imitima y'abantu kugira ngo barebane Imana ubwoba, ngo igira umwaga kandi yanga kubabarira. Satani atuma abantu batekereza ko ingeso ya mbere y'Imana ari ugucana imanza zitabera igituna, ngo ni umucamanza w'ubukana, ni umwishyuza w'intavumera urimbuza. Agereranya rurema n'umunyeshyari ugenzurira abantu kubashakamo ibicumuro n'ibyo bafudikaho ngo abone uko yabagirira nabi. Iri niyo shusho Satani yashyize mu bantu, abantu bakaba bafite ubwoba, bakibwira ko icyo Imana ishinzwe ari ukugushakishaho ikibi, mbese ibikurikirana kugira ngo ibwe ati akoze akangaka reka murimbure. Nyamara ntabwo ari uko nguko Imana imeze. Niyo mpamvu tugiye kwiga ririya somo kugira ngo dusobanukirwe neza kamere y'Imana, dusobanukirwe neza icyo Imana idushakaho, dusobanukirwe neza n'igituma dukwiye kwiringira Imana. Baratubwiye ngo Imana yaduhishuriye ibimenyetso byinshi by'ineza yayo, nk'uko yabwiye Mose ngo nzanyuza kugira neza kwanjye imbere yawe. Ariko Yesu yaje mu isi ngo kugira ngo uwo mwijima w'icuraburindi ubatamururweho. Nicyo cyatumye Yesu aza guturana n'abantu ngo abahishurire urukundo rw'Imana ruhebuje. Umwana w'Imana yazanywe mu isi no kwerekana se. Amen. Imana abonye ibintu Satani yakoze agatuma abantu batinya Imana, batabasha kuyisangaho, batabasha kuyihungiraho nk'umubyeyi bagira impuhwe, ahubwo bakajya bibwira ko ari umuntu ukurikirana kugira ngo arebe
akantu kose ukoze, akantu kose uvuze kugira ngo akurimbure, bituma yemera gutanga Kristo ngo mu kuza kwa Yesu agaturana natwe twabashe gusobanukirwa urukundo rw'Imana ruhebuje. Munyumve ntabwo ndi kuvuga ko Imana itita ku cyaha nubwo cyaba ari gitoya, tugiye kubona ko icyitaho, ariko turareba kamere yayo n'uburyo yifuza ko bigenda bitandukanye cyane n'isura Satani yashyize ku bantu yo kwereka ko rwose bidashoboka ko umuntu yisanga ku Mana, ko ari umunyeshyari, ko agenzurira abantu kubashakamo ibicumuro ndetse no kubagira nabi. Dushima Imana ko yemeye kohereza Kristo ngo aze kuba ishusho y'Imana itagaragara, ya shusho y'Imana itaragaragaraga tuyibone muri Kristo, maze dusobanukirwe n'icyo Imana iri cyo n'icyo yifuza kudukorera rwose. Isomo twasomye, Imana yatangiye imubwira ngo Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe n'imbabazi. Imana ni Imana y'ibambe n'imbabazi. Nicyo kintu cya mbere Imana yivuzeho, kandi dusoma amasomo menshi cyane avuga uburyo Imana ari Imana y'ibambe n'imbabazi. Tutayarinda gusoma n'amasomo, nawe ubwawe utekereje neza, uyobowe n'umwuka w'Imana, ugatekereza kuba ukiriho uyu munsi, ugatekereza kuba ukibasha kuza imbere y'Imana, usubiza amaso inyuma ukareba imbabazi nyinshi Imana yagiye kugira, ugasobanukirwa neza ko koko Imana ni Imana y'ibambe n'imbabazi. Nubwo Satani ashaka kubitwikira ngo utabisobanukirwa, ariko ubaye maso wasobanukirwa n'icyo Imana ikubereye cyo. Umunyezaburi yaranditse muri Zaburi ya 86 umurongo wa 15 ngo, ariko wowe Mwami uri Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Kandi muri Nehemiya igice cya 9 umurongo wa 31 haranditse ngo, ariko kubw'imbabazi zawe nyinshi ntiwabatsembaga rwose, kandi ntiwabataga, kuko uri Imana y'imbabazi n'ibambe. Amen. Imana bibaye uko Satani avuga ngo Imana itugenzurira kudushakaho cyangwa ituturimbura, nta muntu wakabaye uriho, nta n'ibyiringiro byo kujya mu ijuru twari dufite, kuko abantu bose baracumuye niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ariko ijambo ry'Imana Nehemiya yanditse ngo kubw'imbabazi zawe nyinshi ntiwabatsembaga rwose, kandi ntiwabataga, kuko uri Imana y'imbabazi n'ibambe. Imana yishimira kutugira ibambe n'imbabazi, kandi yifuza kutubabarira rwose. Hari umugore wigeze gusanga Dawidi, igihe Dawidi umwana we nyine yari yakoze icyaha, Abusalomu arangije, Amunoni niwe wakoze icyaha atangira asambanya mushiki we, hanyuma undi mwana witwa Abusalomu arangije aramwica, yica mukuru we nyine wari wasambanyije mushiki we. Maze Dawidi ararakara cyane, aramuca, ntiyemera rwose kumugarura. Ariko Imana ikoresha umugore wari uzi ubwenge, asanga Dawidi, amusobanurira, amubwira icyo kibazo, amwereka imbabazi z'Imana, ukuntu Imana yiteguye kutubabarira no kutugarurira, ambwira ati kuki wotagarura umwana wawe. Izo mbabazi z'Imana n'ibambe ry'Imana tubasha kubyigiraho, bigatuma n'igihe twacumuye n'igihe turi kure y'Imana twigarukiraho. Uwo mugore yabwiye umwami, ndasoma mu rwa 2 rwa Samweli igice cya 14, nahera ushaka gusoma iyo nkuru yose yazahera ku murongo wa 13, ariko ngewe reka manuke hasi havuga ngo, umwami ari bwumvire umuja we. Reka mpere ntacyo ku murongo wa 13 nsome nihuta kugira ngo mubyumve. Umugore aravuga ati, ni iki cyatumye urundurira iyo nama ku bantu b'Imana? Kuko umwami niba avuze iryo jambo asa n'utsinzwe n'urubanza, kuko umwami atagaruye umuntu we yirukanye. Yari kubwira Dawidi ko atagaruye Abusalomu. Twese tuzapfa duse n'amazi amenetse hasi atakiyorwa ukundi. Arangije avuga ngo, kandi Imana nayo ubwayo ntihutiraho gukuraho ubugingo, ahubwo ishaka uburyo kugira ngo uwirukanywe nayo ataba uciwe nayo. Amen. Imana ngo ntago yihutira gukuraho ubugingo, ahubwo ishaka uburyo, nubwo umuntu yakora icyaha akirukanwa imbere yayo kubw'icyaha cye, ngo Imana ishaka uburyo uwo muntu ataba uciwe nayo, ahubwo igakomeza kumwinginga. Nkuko na Nehemiya yabyanditse ngo, ariko kubw'imbabazi zawe nyinshi ntiwabatsembaga rwose, kandi ntiwabataga, kuko uri Imana y'imbabazi n'ibambe. Dusoma mu Maganya ya Yeremiya igice cya 3 haranditse ngo, imbabazi z'Uwiteka nizo zonyine zituma tudashiraho. Rwose umuntu ashobora guhita bitekereza akabona akurikije imibereho yahashize kuba akiriho, ni imbabazi z'Uwiteka gusa. Imbabazi z'Uwiteka nizo zituma tudashiraho, kuko ibambe rye ritabura, zihora zunguka uko bukeye, umurava we ni munini.
naho yababaza umuntu ariko azamugirira ibambe nk'uko imbabazi nyinshi zingana. Amen. Daniyeli igice cya 9 umurongo wa 9, igihe Daniyeli yari ari gusenga yaravuze ngo umwami Imana yacu nifite imbabazi n'ibambe nubwo twayigomeye. Daniyeli yari ari gusenga asaba Imana imbabazi kubw'ibyaha ubwoko bwe bwakoze, ariko yibuka ko Imana nubwo twebwe tuyigomera, nubwo dutandukira, ariko Imana ihorana ibambe ryinshi n'imbabazi. Uyu niwo muco wa mbere w'Imana. Kumenya Imana kwa mbere ni ukumenya ko Imana ni Imana y'ibambe n'imbabazi rwose. Dusoma muri Mariko igice cya mbere kuko twabonye ko Kristo yaje mu isi kugira ngo atugaragarize se, niko twasomye mu kugana Yesu. Yesu nawe ari mu isi yagiraga imbabazi kubera ko yabonye umurwayi wari urwaye ibibembe, haravuga ngo muri Mariko igice cya mbere umurongo wa 41 ngo aramubabarira, arambura ukuboko, amukoraho ati ndabishaka akira. Yesu ari mu isi yagaragaje rwose ko Imana ari Imana y'inyembabazi, igira ibambe kandi ibabarira. Ikindi dukomeza dusoma Imana yabwiye Mose ko ari Imana ibabarira, ariko yambwira ngo Imana itinda kurakara. Dusoma muri Yowe igice cya 2 umurongo wa 13 ngo imitima yanyu aba ariyo mutanyura, mureke imyenda yanyu. N'igihe Yowe yari gusaba abantu kugira ngo basenge Imana, muhindukire Uwiteka Imana yanyu kuko igira impuhwe, yuzuye n'imbabazi, ntiyihutira kurakara, ahubwo ihorana ibambe ryinshi kandi yitangira kuzana ibibi. Imana yitangira kuzana ikibi. Twize mu cyigisho cy'ishuri rya Kristo yuko Imana ntabwo ushaka kwemera ko ikintu kibi kikugeraho keretse gusa ibona ko ari ngombwa kubw'ikiza cyawe cy'uyu munsi cyangwa cy'ahazaza. Imana ntabwo yihutira kurakara, kandi ibi ngibi tubibona cyane cyane twifashishije ijambo ry'Imana. Urugendo Abisirayeli bamaze mu butayu bakajya bareka kwizera Imana, uyu munsi bakagaruka ku Mana bihana, ejo bundi ukabona basubiyeyo. Imana yakabaye rwose yarabarimbuye ikamaraho kwibukwa kwabo bakibagirana, ariko Imana siko yabigenje. Yarabihanganiye ngo ikabaterura ikabaheka, irinda isoza isezerano yagiranye na ba sekuruza byo kuba kiriya gihugu. Kandi nanone mu minsi y'abacamanza tubona ukuntu Imana itinda kurakara. Imana yajyaga ihagurukiriza ubwoko bwayo abacamanza maze bakagarura abantu ku Mana. Abantu bamara kwihana, hashira iminsi mikeya ukajya kubona ukabona kwa kwihana wagira ngo sinabo bigeze babwira Imana rwose ayo magambo, ukabona basubiye mu byaha kenshi, maze Imana bakongera kwigarukira ikabababarira kuko ari Imana itinda kurakara, ntibarimbure rwose ngo bashire nk'uko babaga babikwiriye. Dusoma mu Bacamanza igice cya 10, ntabwo isomo naryanditse ndagira ngo turisome. Na mbere yaho Abisirayeli bagiye bakora ibyaha byinshi, Imana ikabababarira igatuma banesha amahanga yari yarabatwaye. Ariko ku murongo wa 6 haranditse ngo ariko Abisirayeli bongera gukora ibyangwa n'Uwiteka, bakorera Bali na Ashitaroti n'imana z'i Siriya n'imana z'i Sidoni n'imana z'i Mowabu n'imana z'Amori n'imana z'Abafilisitiya, bimura Uwiteka ntibongera kumukorera. Kandi abari baramaze kwihanabwira Imana iti tubabarire udukize aya mahanga, ubutaha rwose ntabwo tuzongera. Umurongo wa 7 haravuga ngo Uwiteka niko kurakarira Abisiraheli, uburakari bwaka nk'umuriro, abahana mu maboko y'Abafilisitiya no mu y'Abamoni. Muri uwo mwaka baburabuza Abisiraheli barabahata, bamara imyaka 18 bagira nabi Abisiraheli bose bo hakurya ya Yorodani mu gihugu cy'Abamori i Galeyadi. Hanyuma Abamoni bambuka Yorodani kurwanya Abayuda n'Abenyamini n'ab'inzu ya Efurayimu, nuko Abisiraheli bariheba cyane. Abisiraheli barihebye, ariko nabo bari baravuye ku Mana bajya gusenga ibigirwamana, maze Imana irabareka ngo bagumane n'Imana bihitiyemo. Ariko babonye batangiye kugirwa nabi cyane mu gihe byari bibagoye. Umurongo wa 10 uratangaje. Abisiraheli bahera ko batakambira Uwiteka, baravuga bati twagucumuyeho kuko twakwimuye uri Imana yacu tugakorera za Bali. Umurongo wa 11 Imana igusubiza igisubizo rwose cyari kijyanye n'ibyaha byabo. Twakibwira ko rwose Imana yakabaye yararekeye ahangaha ikabareka bakarimbuka. Umurongo wa 11 haravuga ngo Uwiteka abaza Abisiraheli ati sinjye wabakijije Abanyegiputa n'Abamori n'Abamoni n'Abafilisitiya? Imana yari yabakijije aya mahanga yose. Igihe bihanaga rwose Imana yababariraga ikayabakiza. Umurongo wa 12 haravuze ngo kandi Abasidoni n'Abameleki n'Abanyamawoni babahataga
muntakambiye mbakiza amaboko yabo. Maze umurongo wa 13 Imana arabwira ngo ariko ubwo mwanyimuye mugakorera izindi mana sinzongera kubakiza ukundi, nimugende mutakambira Imana mwitoranirije aba arizo zibarengera mu gihe cy'ubwihebe bwabo. Imana yari ibabwije ukuri, iravuga ati njye narabakijije igihe mwari mukira abanjye munsenga munyubaha, nagiye mbakiza amahanga yose, ariko noneho ntabwo nkiri Imana yanyu, mwaranyimwe mwitiyemo Bali na Shitaroti. Nuko rero ubwo ibihe bibakomereye mugende mutakambira izo mana arizo zibakiza. Ubundi ni uku nguku byakabaye bigenda bikarangira ahangaha, ariko ko Imana yacu ari Imana y'ibambe n'imbabazi kandi ari Imana itinda kurakara. Abisirayeli ku murongo wa 15 ngo Abisirayeli batakira Uwiteka bati twaracumuye koko, none utwigirire uko ushaka, ariko turakwinginze utwikirize kuri iki gihe gusa. Baherako bakura ibigirwamana by'amahanga hagati muri bo bakorera Uwiteka. Uwiteka nawe agira ishavu ry'imibabaro y'Abisirayeli. Aya magambo aratangaje. Imana yemeze kuvuga ati rwose mwaragiye nyine ubwo simbashaka, ariko ibonye bihamye, ibonye bakuye ibigirwamana muri bo, ngo maze Uwiteka nawe agira ishavu y'imibabaro y'Abisirayeli. Imibabaro bikururiye kubwo gutandukana n'Imana, imibabaro bikururiye kubwo guhitamo gukorera ibigirwamana, ibyo ngibyo bibabaza Imana. Kandi bamaze kwihana, duhita dusoma mu gice cya 11 Imana yahagurukije Yefuta aragenda anesha amahanga yari yabahagurukiye. Rero Imana ni Imana itinda kurakara. Ntuzigere uvuga ngo ubwo nacumuye kenshi, ubwo nongeye gukora iki kintu kuri iyi nshuro Imana ntabwo izambabariye. Iryo jwi ni ijwi rya Satani aba agushuka kugira ngo atume udasanga Imana. Ariko Imana nubwo yari yarabwiye ati mwahisemo nyine ibigirwamana nimwe ari byo musanga, ariko igihe bagarukaga baciye bugufi maze bagakura ibyabatandukanyaga n'Imana hagati muri bo, Imana yarabemeye. Maze biratangaje, nta nubwo yabemeye gusa, ahubwo ngo byarayibabaje. Imana twasomye ku murongo wa 16 ngo Uwiteka nawe agira ishavu ry'imibabaro y'Abisirayeli. Imana yacu iradukunda, itinda kurakara, yifuza kutubabarira. Ntuzigere na rimwe wemera ko Satani agushuka gakugumishe kure y'Imana, gakubwire ngo wakabije none Imana ntiyakwemera. Oya, Imana yiteguye kukwemera, kandi nubwo waba uri guhangana n'ingaruka z'ibyaha byawe, Imana rwose yiteguye kukubabarira, ikagukiza, ikagusubiza uko wari umeze, kuko ni Imana itinda kurakara. Dusoma mu kugana Yesu igice cya mbere paji ya 4 paragarafu ya 7 batubwira uburyo Kristo yari ameze ari mu isi. Haravuga ngo Yesu yari azi uburyo bwo kugenza abantu, akabazirikana, akabitaho, ntiyigeze atukana, ntabwo yacyahiraga ubusa. Yesu nawe yatindaga kurakara, kuko twabonye ko Kristo niwe turi gushaka kwigiraho, kuko niwe twabashe kubona mu rwambere rwa Yohana niwe avuga ati Yesu twaramubonye tumukoraho, kandi ibyo twiboneye nibyo tubabwira kugira ngo namwe mwizere. Yesu ngo ntiyigeze atukana, ntabwo yacyahiraga ubusa, nta nubwo yababarizaga ubusa unyurwaho, ngo ntabwo yazinukwaga intege nke z'abantu ngo ahita arakara. Hari igihe umuntu akora ikintu wabona gisubiyemo kenshi ukumva birakurakaje, ariko Kristo ntabwo ariko yari ameze, kandi dusabwa nyine kumera nkawe. Ngo ntabwo yazinukwaga intege nke z'abantu, ngo yajyaga avuga ukuri kandi akakuvugana urukundo iteka. Yeruraga uburyarya no kutizera n'ibibi, ariko yabikoranaga ikiniga. Turasomye ngo Imana ngo yumvishe igize umubabaro w'Abisirayeli nubwo bari barikururiye icyaha. Na Yesu iyo yacyahaga abantu, ibyo byose yabikoranaga ikiniga. Ngo yaririye Yerusalemu mu mudugudu yakundaga, kuko bari banze kumwakira, kandi ari we nzira n'ukuri n'ubugingo. Mu gihe yakavuze ati ubwo munyanze muzarimbuka n'ubundi musogongeye ku byo mwikururiye, ariko we yabivuze ababaye arira, aravuga ati ni kangahe nashatse kubundikira abana bawe nk'uko umushwi ubundikira abana bayo, ariko ntunyemerere. Ngo bari baramwanze ari we mukiza, ngo ariko yabarebanaga ibambe afite agahinda. Ntabwo yishimye ngo avuge ati ubwo abanyanze reka bazarimbuke. Oya, yabarebanaga ibambe, kandi umuntu wese wo muri Yerusalemu washatse kwihana Imana yaramwakiriye. Muzi ko mu kurimbuka kwa Yerusalemu dusoma mu ntambara ikomeye ko nta mukristo n'umwe waharimbukiye. N'ubwo Imana ni kwa kundi imeze, ijambo ry'Imana ritubwira ngo uko Yesu Kristo yari ari niko akiri, ntabwo ajya ahinduka. Imana yacyari Imana igira imbabazi, yacyari Imana itinda kurakara, kandi nubwo ihana abantu, nibwo ibabwira ko bakoze nabi, ibikorana ikiniga, kandi bayiteguye ko igihe bihana nk'uko Abisirayeli babigenjeje, iba yiteguye kubababarira no kubakira rwose.
Imana yakomeje yibwira Mose muri rya somo nyine turi gusoma twatangiriyeho ryo mu Kuva 33, 34 niryo twatinzeho. Imana imaze kumwibwira nyine ku murongo twahire ku murongo wa 5 tumaze kubona ko ari Imana igira ibambe n'imbabazi itinda kurakara, maze iravuga ngo ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Imana ifite kugira neza kwinshi cyane n'umurava mwinshi. Dusoma rya somo twabonye umunyezaburi yari ari kuvuga ngo Imana ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi, abisubiramo kuko yabibonye mu buzima bwe kandi akibuka ko Imana yabivuze ubwo yavuganaga na Mose. Zaburi 69 umurongo wa 14 na 15 havuga impamvu yateraga umunyezaburi gusenga, avuga ngo ariko njyeweho ni wowe nsenga Uwiteka Mana mu gihe cyo kwemererwamo, kubwo kugira neza kwawe kwinshi unsubirisha umurava w'agakiza kawe, unsayure mu byondo ne kurigita, nyirabanyanga nkire n'amazi maremare. Yari gusaba Imana ngo imusayure mu byondo kubwo kugira neza kw'Imana kwinshi, kubwo umurava w'Imana ngo imusubize. Kandi koko abazi izina ry'Uwiteka bazamwiringira, bazamenya ko ariwe bakwiye gutabaza, kuko bazi ko Imana ari Imana ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi cyane. Yona nawe igihe yari ari Ininive yamaze guhunga Uwiteka bikarangira agiyeyo akigisha abantu bakihana, yabwiye Imana ati namenye kuri Imana igira ubuntu n'imbabazi itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi kandi yibuza kugira nabi. Iyo nayo yasubiyemo ukuntu icyo Imana iri cyo, kandi kubera ko Imana yari ifite kugira neza kwinshi byatumye n'ubwo yabonaga uriya mudugudu uriya murwa warakoze ibyaha byinshi cyane ndetse ukwiye kurimbuka, ariko igihe abantu baho bicishaga bugufi bagasaba imbabazi, ntabwo Imana yavuze ati mwamaze igihe kinini mumpemukira mungira nabi mukwiye kurimbuka rwose, oya, ahubwo Imana yibujije kubarimbura, irabababarira, ibabara nkaho nta n'icyaha bigeze bakora. Icyo cyatumye Yona avuga ati nari mbizi, iyo mpamvu ntashakaga kuza kuri Imana ifite kugira neza kwinshi kandi yibuza kugira nabi. Ndashima Imana ko twahisemo Imana ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi, Imana itwihanganira, Imana yifuza ko dukira. Ntago nk'uko Satani abeshya abantu, ntago Imana itugenzura kugira ngo iturimbure, ahubwo idukurikirana kugira ngo itubabarire, kugira ngo idukize, kugira ngo iduhe kunesha kandi izaduha ubugingo buhoraho. Yesu igihe yazaga mu isi tusoma ubuhanuzi bwamuhanuraga muri Yesaya 11 umurongo wa 5, havuga ngo gukiranuka kuzaba umushumi akenyeza kandi umurava uzaba umushumi wo mu rukenyerero rwe. Kristo nawe ari mu isi yagaragaje ko ibyo Imana yavugaga byari ukuri igihe yavugaga ko ari Imana igira umurava mwinshi. Dusoma mu kugana Yesu ahavuga ngo Yesu yajyaga hose akora ibyiza agakiza abo Satani atwaza igitugu. Yesu akiri mu isi hariho ibirorero bitabagamo iminiho ku mpamvu z'uko yari yarabinyuzemo akavura abarwayi babirimo bose. Amen. Imana yacu ni Imana ifite kugira neza kwinshi, nubwo kenshi n'igihe indwara zacu zinatugeraho, hari n'igihe byatewe n'uko twabyikururiye twishe amategeko nyine agenga ubuzima, maze ingaruka zigakurikiraho, cyangwa wenda bikaza kubera ko Satani ari umwanzi w'abantu, ahumanya ikirere kugira ngo twandure, ateze indwara kugira ngo abantu bivovote. Ibyo bintu byose uko byari icyateraga indwara cyose, ngo hari ahantu Yesu yarageze, maze muri iyo karitsiye hasigara nta muniho, abantu bose ari bazima kubera ko Kristo yari yarahanyuze. Ngo gukora neza kwe n'ingeso ze byagaragazaga yuko yari yarasizwe n'Imana. Urukundo n'imbabazi n'impuhwe nimwe ibyo yakoraga byose byakomokaga. Yari afite umutima w'imbabazi no gukunda abana b'abantu. Amen. Kandi Kristo ntabwo yahindutse, ni uko nguko akimeze, ahubwo Satani we ashaka ko tubyibagirwa, ashaka ko tugira ubwoba, ashaka ko niba yabashije kugushuka ugatera intambwe ya mbere ugatandukana n'ubushake bw'Imana, ashaka yuko rwose ugira ubwoba bwo kugaruka ku Mana, maze abe agufite rwose uzarimbuke. Ariko reka tujye twanga kwemera ubushukanyi bwe. Imana yemeye ko twiga kino cyigisho kugira ngo ujye wibuka kugira neza kw'Imana uyikomezeho. Waba urwaye ujye wibuka ko Kristo hari aho yageraga agakiza abantu. Wibuke ko Imana yaje kugira ngo tubone ubugingo bwinshi. Imana ishobora kugukiza, ishobora no kutagukiza aka kanya, ariko mu gihe cy'umuzuko tuzahabwa imibiri itarigeze gukora icyaha. Ntibigatume uhangayika ngo ufate Imana nk'aho ikwanga cyangwa ari ingome,
ahubwo ujye wibuka ko Imana yavuze itabasha kubeshya, ko ari Imana ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Dusoma mu Wifuzwa ibihe byose paji ya 240 ngo Yesu yizeza abayoboke be ko Imana izababa hafi mu byo bakeneye no mu ntege nke zabo, nta kuniha cyangwa uburibwe cyangwa agahinda kagera ku muntu bitamenywe n'umutima w'Imana. Amen. Imana Yesu ngo atwizeza ko Imana izatuba hafi, ko ari Imana ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi mu byo dukeneye byose ndetse no mu ntege nke zacu, ngo nta kuniha, nta buribwe, nta n'agahinda kagera ku muntu bitamenywe n'umutima w'Imana. Netse gusoma amagambo ari mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi yuko ngo Imana turi munsi y'ukuboko kwayo, kandi ku kuboko gufashe ubutabera, ngo nta kintu kitugeraho kitabanje gukoma ku kuboko kw'Imana. Ikintu cyose kijya kutugeraho tubanza gukubita kuri kwa kuboko kw'Imana ko twihishe inyuma y'uko kuboko, kandi kubera ko uko kuboko gufashe ubutabera, icyo kintu kitugeraho niba gishaka kutugira nabi kizajyanwa mu butabera bw'Imana rwose. Rero ngo nta kuniha, nta kintu cyakubabaza, nta kubabara, nta n'agahinda kakugeraho Imana itabizi, kandi muri ako gahinda ibabarana natwe nk'uko Yesu yabigenzaga ari ku isi, akababarana n'abababaye akishimana n'abishima. Rero ni isezerano ryiza Imana idusezeranira, itwibutsa ko ari Imana ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Imana yakomeje yisobanurira Mose muri cya gice cya 34, maze iramubwira ku murongo wa 7 ngo igumanira abantu imbabazi ikageza ku buzukuruza babo b'ibihe 1000. Amen. Imana ibabarira abantu, igakomeza urukundo rwayo, igakomeza isezerano yajyanye n'abasekuruza ba kera, igihe abana babo bemeye kugendera mu murongo w'ubushake bw'Imana. Urugero ni urugero rwa Dawidi na Salomo. Muribuka ko Dawidi yabayeho agiye gusimbura Sawuli. Sawuli Imana yamukuye ku bwami kubera ko atigeze ayikunda, atigeze ayumvira, kandi n'igihe yari yakoze ibyaha ntabwo yicishije bugufi ngo asabe imbabazi, kandi Imana yari yiteguye kumubabarira. Maze birangira Imana imukuye ku bwami. Ariko Dawidi ntabwo ariko byagombaga kugenda ngo azabure ubwami bwe rwose, ahubwo Imana ibonye uburyo Dawidi yabayeho yizera Imana, irangije iramubwira ngo imusezerana ko ubwami bwe butazigera buvanwaho, imusezerana ko izakomeza kugira neza abantu be. Maze Imana ibwira Dawidi ivuga kuri Salomo ngo nzamubera se, nawe azambera umwana, nacumura nzamuhanisha inkoni z'abantu n'ibyago by'amoko y'abantu, kandi imbabazi zanjye ntizizamwomorokaho nk'uko zomoretse kuri Sawuli nagukuye imbere. Amen. Imana yambwiye ati Salomo nanacumura nzamuhanisha inkoni z'abantu. Twabonye ko Imana ijya yemera kuduhana kubera urukundo rwayo, kandi azakoresha n'ibyago by'amoko y'abantu, ariko ibyo yabasha kwihanganira, kuko twasomye ngo Imana ngikora uburyo bwose kugira ngo nubwo umuntu yakoze icyaha ataba uciwe rwose ngo ave imbere yayo. Rero ngo Imana ngo izamuhana nayicumuraho, ariko ngo imbabazi zayo ntizigera zimwomorokaho. Iri ni isezerano Imana yasezeraniye Dawidi imubwira ko itazigera ikura imbabazi ku mwana we Salomo, ngo inzu yawe n'ubwami bwawe bizahoraho bidakuka iminsi yose, kandi intebe y'ubwami bwawe izakomera iteka. Intebe y'ubwami bwa Dawidi yakomeye iteka, ko murabizi ko Kristo yakomotse mu rubyaro rwa Dawidi, maze kuko ubwami bwa Kristo buzakomera, isezerano ry'Imana riba risohoye iryo yabwiye Dawidi ko ubwami bw'Imana izabukomeza. Imana yongeye gusubiramo ko ihanganira abantu igihe yavugaga mu Kuva igice cya 20 iri gutanga amategeko yayo ku murongo wa 6 ngo nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza ku buzukuruza babo b'ibihe 1000. Imana ibabarira abayikunda, igeza ku buzukuruza babo kubera ikizi, kubera ko abayikunda ntabwo umuntu nahitamo kutubaha Imana izavuga ngo kubera ko ababyeyi bawe bubahaga Imana ngo wowe uzajya mu ijuru. Oya, ahubwo bayikunda akenshi batoza abana babo imibereho yo kwikunda, maze bigatuma iba generasiyo yo kubaha Imana, maze iyo migisha igakomeza kugera ku bantu babo. Kandi nubwo abo bana bakosa, iyo bakosheje Imana irabahana, ariko ngo imbabazi zayo ntabwo zibomorokaho, zikomeza kubinginga iyo bayigarukiye, Imana yabababarira. Muribuka ko Imana yajyaga igira neza Abisiraheli kenshi, ikavuga ati simbikoze ku bwanyu, ahubwo mbikoze ku bw'izina ryanjye. Ikibuka n'isezerano yajyanye na ba sekuruza, Imana ikabagira neza igihe cyose bihanaga,
kuko yashakaga gusohoza ibyo yavuganye n'umugaragu wayo Aburahamu kugira ngo ibisohoze, kuko igumanira abantu imbabazi ikageza ku buzukuru b'ibihe igihumbi. Dusoma mu Gutegeka kwa kabiri igice cya 4 umurongo wa 31 na 37 ngo kuko Uwiteka Imana yawe ari Imana y'inyebambe, ntizakureka, ntizakurimbura pe, ntizibagirwa isezerano yasezeranishije indahiro na ba sekuruza banyu, ubwayo iri kumwe nawe. Amen. Imana dusezeranira ko iri kumwe natwe, nta nubwo izibagirwa ijambo yadusezeraniye ko izatugeza mu bwami bw'Imana, nta nubwo izibagirwa ko yasezeranye ko muri Kristo dufite ubugingo buhoraho. Ibintu Imana izabidusohoreza rwose nitwemera kuba mu ruhande rwayo no kuyigumaho, tukijya twibuka ko ubwayo iri kumwe natwe. Ikindi Imana yaravuze ngo ni Imana ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha. Iyo Imana iba itababarira gukiranirwa n'ibyaha, kandi ijambo ry'Imana itubwira ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ahacu ntabwo hakabaye hakibukwa rwose, twakabaye twararimbutse pe. Ariko ijambo ry'Imana itubwira muri Mika igice cya 7 umurongo wa 18 n'uwa 19 ngo ni iyihe Mana ihwanye nawe, ibabarira gukiranirwa ikirengagiza igicumuro cy'abasigaye b'umwandu wayo, ntihorana uburakari bwayo iteka, kuko yishimira kugira imbabazi. Izaduhindukira kutugirira ibambe, izaribatira ibicumuro byacu munsi y'ibirenge byayo, kandi uzarohera imihengeri y'inyanja ibyaha byabo byose. Ngo ni Imana ibabarira gukiranirwa ikirengagiza gucumura kwacu, kandi ngo iribatira ibicumuro byacu munsi y'ibirenge byacu, ikabirohera imihengeri w'inyanja. Imana iratubabarira ntinabyibuke rwose, yirengagiza ibicumuro by'abasigaye b'umwandu wayo. Muri Yesaya 44 umurongo wa 22 handitse ngo neyuye ibicumuro byawe nk'igicu cya rukokoma, ibyaha byawe mbikuyeho nk'igicu ngarukira kuko nagucunguye. Amen. Muri Yeremiya 50 umurongo wa 20 aratubwira ngo muri iyo minsi no muri icyo gihe igicumuro cya Isiraheli kizashakwa kibure, n'ibyaha bya Yuda nabyo ntibizaboneka, kuko nzababarira abo nasize mbarokoye, niko Uwiteka avuga. Amen. Imana dusezeraniye ko izatubabarira, kandi n'ibyaha byacu bigashakwa bikabura pe, kubera ko yabiroshye imihengeri w'inyanja ikaribatira munsi y'ibirenge byayo. Imana ni Imana ibabarira. Imana ni Imana ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha byose, ikatubara rwose nk'aho tutigeze ducumura, maze ikaturebera muri Kristo, ko Kristo avuga ati nturebe uyu munyabyaha wacumye, ahubwo aba ari njyewe ureba. Igihe duhisemo kuba mu ruhande rw'Imana, nta cyaha kimwe Imana itabasha kubabarira igihe uyisanze wihanye. Bakomeza basobanura uburyo Imana ikunda kubabarira muri Ezekiyeli umurongo wa 33 havuga ngo kandi nimbwira umunyabyaha ntigupfa ko uzapfa, kubera ko nyine ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Nahindukira akareka icyaha cye agakora ibyo gukiranuka bihwanye n'amategeko, umunyabyaha nagarura ibyo yahaweho ingwate, akagarura ibyo yibye, akagendera mu mategeko ahesha ubugingo, ntakore ibibi, kubaho azabaho ntabwo azapfa. Ibyaha bye byose yakoze nta na kimwe kizamwibukwaho, yakoze ibyo gukiranuka bihwanye n'amategeko, kubaho azabaho. Amen. Imana itubwira ijambo ryiza hano, iratubwira ngo nibwira umunyabyaha ko gupfa akwiye gupfa kubera gukora icyaha, ariko uwo munyabyaha akihana, akagarura ibyo yibye, akagendera noneho mu mategeko ahesha ubugingo, akihana ku Mana, agakurikiza ibihwanye n'ubushake bwayo, noneho ntabwo rya jambo Imana yari yavuze rizaba rigisohoye yuko azapfa, ahubwo Imana ituvuga ngo kubaho azabaho, ntabwo azapfa. Ibyaha bye byose yakoze nta na kimwe kizamwibukwaho, yakoze ibyo gukiranuka bihwanye n'amategeko, kubaho azabaho. Amen. Imana ituvuga ko noneho ntabwo agipfuye kuko yihanye ku Mana, kuko yagaruye ibyibano, kuko ibyo yakoze bizatuma atagikwiye kuba uwo gupfa, ahubwo azabaho. Mbese Satani ajya kumvisha ko rwose wageze kure, wakoze ibitandukanye n'ubushake bwe, ariko jya wibuka ko Imana yiteguye kukubabarira uko byagenda kose, uko byamera kose. Imana izakubabarira nuyigarukira, kuko yavuze ngo nitwatura ibyaha byacu niyo kwizerwa kandi ikiranukira kutubabarira. Reka ujye wibuka ko Imana yivugiye ubwayo yuko ngo ni Imana ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha. Imana yiteguye kutubabarira igihe cyose tuyisanze
twizeye. Bakomeza batubwira ngo mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi paje 130 haravuga ngo urutonde rw'imibereho yacu y'umwijima yaranzwe n'ubugoryi iri imbere y'amaso y'Uhoraho. Imana irayibona rwose imibereho twagiye tugira yo kutayizera. Igitabo cyarujujwe, nta cyaha na kimwe kirengagijwe, byose biri imbere y'Imana pe. Ariko batubwira amagambo meza avuga ngo nyamara uwateze amatwi gutaka k'umugaragu we wari ugeze mu zabukuru ntazabura kumva amasengesho yo kwizera kandi ngo ababarire ibicumuro byacu. Amen. Yarabisezeranye kandi azasohoza ibyo yavuze. Amen. Nubwo rwose ibyaha byacu biri imbere y'Imana, nubwo uko twagenze biri imbere y'Imana mu gitabo, nta na kimwe yirengagiza ngo ikibare nk'aho kitabaye. Oya, ahubwo iyo umuntu asenze isengesho ryo kwizera ngo Imana imubabarire, Imana iba yiteguye kumubabarira, kandi ijambo ry'Imana ritubwiye ngo yarabisezeranye kandi azasohoza ibyo yavuze. Imana yifuza rwose kubisohoza igihe dusenganye isengesho ryo kwizera. Satani ntakubwiye ngo ntabwo Imana yakubabarira, cyangwa nusenga akubwiye ngo ntiyakubabariye. Oya, na Dawidi igihe Imana yamubabariraga ntabwo yabonye ikimenyetso kivuye mu ijuru, ahubwo ngo mu masezerano Imana yahaye abanyabyaha bihana yabonyemo igihamya cy'uko Imana yamwemeye. Nawe mu masezerano Imana yahaye abanyabyaha bihana, igihe wasenganye isengesho ryo kwizera, ujye wibwira ko Imana yarabisezeranye kandi yasohoje ibyo wavuze. Imana yakomeje ivuga ikiri cyo yisobanura, maze iravuga ngo ntitsindishiriza na hato abo gutsindwa. Iki kintu tugeze kukigarukaho turi kwiga amigisho. Tubona turi kwiga amigisho, abantu baravuga ati se Imana izarimbura abantu kandi ari Imana y'urukundo? Izarimbura abantu itume nyine bitandukanye nuko tuyizi n'icyo Imana ikora? Ariko tugiye kubona ko rwose Imana izabarimbura rwose pe, ariko ni umurimo w'inzaduka kuri yo, kuko muri kamere yayo ubundi twari turimo kwiga yuko ari Imana igira urukundo. Twari twabonye ko ibwira umunyabyaha ngo uzabaho, kandi yuko umuntu yihannye imubabarira. Ndetse n'ayo magambo ari mu ntambara ikomeye atubwira ko iyo abantu bihannye ibyaha byabo by'ukuri kubwo kwizera bakisunga amaraso ya Yesu w'igitambo cyabo gikuraho ibyaha, baba bagiriwe imbabazi. Izo mbabazi zandikwa imbere yabo mu bitabo byo mu ijuru, kandi imico yabo ihita iba ihuje n'amategeko y'Imana. Kuko twari tumaze gusoma yuko umunyabyaha iyo yihannye muri Ezekiyeli, Imana none iravuga ngo abakozi bihwanye n'amategeko ntabwo aba agikwiye gupfa. Imana iramubabarira kandi ibyaha bye ntibyibuke ukundi rwose. Bakomeza batubwira yuko bakomeza batubwira iby'urukundo rw'Imana nuko ibabarira abantu, kuko niyo kamere ituma tuza ku Mana. Imana ibaye itari Imana y'inyambabazi, nta kintu na kimwe cyatuzana ku Mana, kuko turabizi ko nyine twakoze ibyaha ntitwashyira ubwiza bw'Imana. Ariko bashaka cyane kubisobanura kamere y'Imana yo kubabarira, ariko batirengagije yuko hari na kamere y'Imana y'ubutabera. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo mbese wahabiye kure y'Imana? Waba waragerageje gusogongera ku cyaha maze ugasanga ingaruka zacyo zirura? Ubu se imibereho n'imigambi yawe imaze gucuranganywa n'icyaha ku buryo wumva uri mu bwigunge kandi wihebye? Mbese ujya ubona ibyo wakoze bigutandukanya n'Imana cyane? Maze bagahita batubwira amagambo meza ari mu migani ya Kristo avuga ngo ntukite ku nama y'umwanzi akubwira ko ugomba kubanza kuba intungane mbere y'uko usanga Imana. Oya, nutekereza utyo ntabwo uzigera uyisanga rwose. Ntabwo wabanza kubanza kwitunganya ngo ubone gusanga Imana, ahubwo ngwino ukuri, kubera ko Imana tubonye ko abantu bazihana by'ukuri Imana izabababarira. Ibuka isezerano rya Yesu wavuze ati uza aho ndi sinzamwirukana na hato. Bwira umwanzi ko amaraso ya Kristo ahagije kukwezaho ibyaha byose. Iri sengesho rya Dawidi ribi rya ngo unyuhagire ndaba umweru ndushe urubura. Ujye ubwira umwanzi nashaka kumvisha ko rwose wacumuye uri kure y'Imana, Imana itakwemera, ujye yibwira ko amaraso ya Kristo ahagije, kandi koko arahagije kukwezaho ibicumuro byawe byose. Ariko se dukore ibyaha ngo ubuntu busage? Oya rwose. Imana imaze kuvuga ko ari Imana y'inyambabazi, imaze kuduha ibyiringiro by'uko twayisanga tukababarirwa, Imana yahise ibwira Mose ikindi kintu, nk'uko nari ntangiye kubivugaho twahoreye kare twibaza mwigisho, yavuga ngo sintsindishiriza na hato uwo gutsindwa.
ntitsindishiza na gato uwo gutsindwa. Igihe umuntu yakoze icyaha ntihane azarimbuka pe, azarimbuka rwose. Ariko nanone igihe umuntu yakoze icyaha akihana, hari igihe Imana ireka ingaruka z'icyaha zikakuzaho, kuko Imana ntabwo ijya yivanga muri cause and effect. Hari ibintu ubundi iyo ukoze iki ngiki kiraba, ni uko kuko Imana yabiteganyije. Umuntu ukoze icyaha nubwo Imana ikubabarira kandi rwose ikakubara nkaho utigeze ucumura, hari igihe ingaruka z'icyaha zikubaho zikakubabaza kubera ko nyine watandukiriye Imana. Igihe Abisiraheli bakoraga ibyaha, ayandi mahanga yabateraga akabagira nabi ndetse ikamara igihe kinini, bagarukiye Imana ikabababarira, ariko abantu babaga barishwe bamwe, abantu baraga baragiriwe nabi kubera ko nicyo Satani, iyo wishyize mu bushake bwa Satani akugira nabi, kuko kamere ya Satani yo no kugira nabi. Rero Imana ntabwo itsindishiza na hato abantu bo gutsindwa. Niyo mpamvu dukwiye kwirinda icyaha. Icyigisho cya mbere twabonye cyatubwiraga intambwe ziganisha ku kurimbuka. Iyo umuntu yize imbabazi z'Imana kenshi, hari igihe umuntu akubwira ati se waje ugakora kino kintu nyuma yaho kuzihana, ariko ndababwiza ukuri nubwo wakwihana Imana ikakubabarira, ntabwo umera ukuntu wari umeze mu mutima wawe. Twabonye ko iyo umuntu yakoze icyaha cya mbere biba byoroshye ko akora n'icya kabiri. Niyo mpamvu Imana muri kamere yayo ntabwo itsindishiriza na rimwe abo gutsindwa, kandi twereka uburyo yagiye ihana abantu bagiye bayicumuraho kugira ngo natwe tuzirinde intambwe ya mbere itujyana kurimbuka. Urugero, igihe Mose na Aroni bacumura ku Mana, Imana yarabahannye cyane, ibahana yihanukiriye pe. Wakibaza se Mose ko yari inshuti y'Imana, Mose ko Imana yari yaramuvuzeho ngo bavuganaga barebana, kubera ko Imana itirengagije wenda ngo ntinabivugeho, imukomeze imuhe ubugingo buhoraho ajyane n'abantu i Kanani nk'uko Imana yari yabisezeranye. Ariko ibyo byari kuba bitandukanye n'ubutabera bw'Imana, kuko igice cya mbere twari turi kwiga cyavugaga iby'urukundo rw'Imana pe, kandi abantu benshi kiriya gice baragikunda, kandi nanjye ndagikunda. Ni igice cyiza, nicyo gituma tureherezwa ku kwihana. Urukundo rw'Imana no kugira neza kwayo nibyo biturehereza kwihana. Ariko Satani yifuza ko twakibwira ko bya bindi dukora twiherereye, Imana ngira ababarira cyane ntabwo izarimbura abantu. Ariko naba mbaye impanuzi y'ibinyoma ndekeye hariya nkagoreka kiriya cyigisho. Imana nayo ntabwo yarekeye hariya, iravuga ngo sintsindishiriza na hato abantu bo gutsindwa. Dawidi igihe asambana na Betisheba arangije akica na Uriya, Natani yaramusanze amubwira inkuru yihimbiye itarabaye yuko hari umukene wari ufite intama akunda akigumisha mu gituza cye, nuko umukire we yari afite nyinshi, abonye abashyitsi araza afata ya ntama aba ariyo agaburira abashyitsi be. Maze Dawidi abyumvishe ararakara cyane, ahita aca urubanza nk'umwami, aravuga ati uwo muntu akwiye gupfa, kandi iyo ntama azayirihe kane kubera ko atagira imbabazi. Icyo gihano Dawidi yihaye cyagombaga kumusohoreraho rwose. Ibihembo by'ibyaha n'urupfu Dawidi yagombaga gupfa, kandi abana be 4 nabo bagombaga gupfa nk'igihano cyo kuriha intama 4, intama kuko yari yavuze ngo uwo muntu azarihe intama 4. Ariko kubera ko Dawidi yihannye, ntabwo umunyabyaha akwiye gupfa. Iyo umunyabyaha wihannye rwose, ukabonye ko Imana yavuga ngo nimba navuze ngo gupfa kuzapfa, ariko ukihana ntabwo uzaba ugipfuye. Dawidi Imana yaramubabariye kuko Kristo yapfuye ku bwa Dawidi nk'uko yapfuye ku bwanjye. Igitambo cya Kristo cyakishe ibyo gupfa. Ariko abana 4 ba Dawidi bose barapfuye. Uwa mbere ni kariya kana gatoya kari kavutse bataranakita izina, kari ngira ngo bari bakise, ariko kariya kana gato cyane ntabwo Bibiliya yigeze ikavuga. Igihe bari bakabyaye, Dawidi ngo yagiye gusenga cyane yinginga Imana, ariko birangira umwana apfuye. Hashize iminsi ibyaha bitangira kugaragara mu muryango wa Dawidi. Amunoni aba afashe ku ngufu mushiki we Tamari. Hashize akanya Abusalomu aba yishe Amunoni abaye umwana wa 2 upfuye. Hashize iyindi minsi Abusalomu aba yigometse ku mwami, Yowabu aramwica, aba umwana wa 3 upfuye. Hashize indi minsi undi mwana wa 4 nawe yongera kwigomeka, nawe apfa. Birangira abahungu be uko ari 4 bapfuye, kuko Imana ntabwo itsindishizwa na hato abo gutsindwa. Ingaruka z'ibyaha ntizibura kuza. Byatumye n'imibereho ya Dawidi amaze gukora icyo cyaha yatinyaga no guhana abandi, kuko yari azi ko nawe yaguye mu byaha ntabwo yabaga agifite imbaraga. Rero Ezekiyeli 33:12 haranditse ngo, nuko rero mwana w'umuntu, bwira ubwoko bwawe uti gukiranuka k'umukiranutsi
ntabwo kuzamurokora ku munsi w'igicumuro cye. Nubwo umuntu yaba yarabayeho iminsi yose rwose akiranuka, ariko agakura ibyiringiro byo ku Mana agacumura, gukiranuka kwe ntabwo kuzamurokora ku munsi w'igicumuro cye, kuko Imana ntabwo itsindishiriza na gato abantu bo gutsindwa. Aroni na Mose babavugaho bavuga ko igihe bari bamaze gukora icyaha, ngo gucyaha kose kwashyizwe kuri bo, kandi nubwo bari baguye mu cyaha batabizi, bakananirwa kwereka abantu icyaha gikomeye bakoreye Imana, Uwiteka yarabahannye. Baravuga ngo igihano bahise bahabwa cyari kibi kandi kibabaje cyane. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, kuko mutanyizeye ngo mwerekanire kubera kwanjye mu maso y'Abisiraheli, ntimuzajyana ibiteraniro mu gihugu mbahaye. Nubwo Uwiteka yemeye kwihana kwabo, nyamara kubera ingorane icyaha cyabo cyari kuzagira ku bantu, ntabwo Imana yari gukuraho igihano cyayo. Imana yarababariye rwose kandi babikiye ubugingo buhoraho. Mose we yamaze no kugera mu ijuru, ariko icyaha bakoze cyatumye batemerwa kugeza Abisiraheli Kanani, maze barimbukana n'abandi banyabyaha bose bagomeye Imana igihe bari bari mu butayu. Imana ntabwo itsindishiriza na gato uwo gutsindwa. Igihe Satani agushuka ngo ukore icyaha, igihe inshuti zawe zikubeshya ngo ngwino ukore icyaha uzihana nyuma, uzamenye ko ingaruka z'icyaha zitazabura kukubaho. Usibye no kuzarimbuka buheriheri, ingaruka z'icyaha no muri ubu bugingo zishobora kukugeraho. Ingaruka z'icyaha Imana igiye yemera ko zikugeraho no muri ubu bugingo, zinababaje cyane, kuko nyine ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Ariko hari ibyiringiro by'uko umuntu yakihana akababarirwa. Ariko ingaruka z'icyaha ngo Imana ntabwo yakuyeho icyo gihano, byarangiye batagiyeyo, ariko kubw'ibyiza by'Imana yemera kwihana kwabo. Mbese wabasha kujya ubasha kunesha umwanzi igihe agushuka akubwira ati ngwino ukora iki ngiki uzihana. Ujye wibuka ko Kristo yaragukunze arakwitangira. Ntabwo dukwiye gukora ibyaha ngo ubuntu busage rwose. Badusobanurira ko byagendekeye Dawidi mu bakurambere n'abahanuzi, baranditse ngo nyuma yo gukora icyaha kwe yamaze igihe afite umutekano, nta n'ikintu cyagaragaza ko Imana itamwishimiye, ngo ariko igihano cy'Imana cyari kimutegereje. Byanze bikunze umunsi w'urubanza no guhanwa waregerezaga, kandi nta kwihana kwajyaga kuwigizayo. Oya, Dawidi ntabwo yari kwihana ngo Imana ifate za ngaruka z'icyaha ntizimugereho. Oya, umubabaro no gukorwa n'isoni byajyaga kwijimisha imibereho ye yose yo ku isi byari byegereje. Ngo abafata urugero rwa Dawidi maze bakagerageza koroshya uburemere bw'ibyaha byabo, bakwiye kwigira ku mateka ya Bibiliya y'uko inzira yo kugomera Imana ikomeye. Nubwo bahindukira bakava mu byaha byabo nk'uko Dawidi yabikoze, ingaruka z'ibyaha ndetse no muri ubu bugingo zizaba ari mbi kandi kuzihanganira bikomeye. Aya ni amagambo Imana yivugiye, ntabwo ari amagambo ya Bibiliya, kuko nanjye ntabwo mba mbabwira kugira ngo tujyane ku birenge bya Kristo, ko twese turi abanyantege nke. Rero umuntu ufata urugero kuri Dawidi akavuga ati Imana ntabwo yamuhannye, Imana yaramuhannye rwose, kandi bitugaragariza ko inzira yo kugomera Imana irakomeye. Kandi nubwo wakihana ugahinduka ukagaruka nk'uko Dawidi yabikoze, ingaruka z'ibyaha zizakugeraho ndetse no muri ubu bugingo, kandi ngo zizaba ari mbi no kuzihanganira birakomeye. Niyo mpamvu dukwiye kuguma mu ruhande rw'Imana, tukayumvira, tukirinda izi ngaruka. Yego Imana izakubabarira rwose pe, ariko za ngaruka ngo Dawidi byatumye agira umubabaro no gukorwa n'isoni imibereho yose yari asigaje. Abantu batangira kujya bamutuka ku karubanda, abantu bamwubahaga batangira kumutinyuka, urugo rwe ruhinduka aho gukorera ibyaha, atakibasha no kugira imbaraga zo guhana abana be, kuko yari azi ko nawe ari umunyabyaha. Imana yakomeje ivuga ku butabera bwayo, iravuga ngo ihora abana gukiranirwa kwa base, ikageza ku buzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi. Ariko iki ngiki ntabwo kivuze ngo Imana izabona ko ababyeyi bawe bacumuye noneho iguhane wowe. Oya, nk'uko itazabona ko bacyanutse ngo iguhe ubugingo, ntabwo ari iki bivuze, kubera ko Imana yaravuze muri Ezekiyeli 18 ngo ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Maze umurongo wa 4 iravuga ngo dore ubugingo bwa bose ni ubwanjye, ubugingo bw'umwana ni ubwanjye, nk'ubugingo bwa se ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Ntabwo bivuze ko uzapfa pe kubera icyaha cy'ababyeyi bawe, ariko akenshi ababyeyi bagira influence nziza cyangwa mbi ku bana babo, bakabatoza imico yo kubaha Imana cyangwa kutayubaha. Urugero tuzarubona mu rubyaro rwa Kayini. Kayini amaze gutandukana n'Imana yaragiye abyara abantu batubaha Imana,
baba abantu batubaha Imana pe, kandi tubona nk'urugero kuri Lameki yashatse abagore babiri, aravuga ati ubwo Imana yavuze ngo Kayini umuntu uzamubona, murabyibuka biri mu Itangiriro igice cya 4, uburyo ariko sina ngombwa ko mbisoma, murabizi ko urubyaro rwa Kayini bakomeje kuba abantu batubaha Imana, mu gihe urubyaro rwa Abeli babaye abantu bubaha Imana, kugeza ubwo baje kwivanga, ariko nanone Imana yarokoye Nowa wo mu rubyaro rwa Abeli akomeza rwa Seti, kuko Abeli yari yapfuye nta bana afite, akomeza kuba umuntu wubaha Imana. Urundi rugero rugaragaza ko Imana ihana ibyaha by'ababyeyi kuko byigaragaje mu bana, ni urugero rw'abantu bo kwa Efurayimu. Murabizi ko Efurayimu wabaye umuryango utubaha Imana. Efurayimu ntiyubaha Imana, agira kwiyemera kubera ko yari yahawe umwanya wo kuba imfura atabikwiriye, maze bituma n'abana be baba abana batubaha Imana. Dusoma mu Rwambere rwo ku Ngoma igice cya 7 umurongo wa 20 ngo batubwira igisekuruza cya Efurayimu, bakavuga amazina menshi, maze bageze kwitwa Zabadi baravuga ngo mwene Zabadi ni Shutela na Ezeri na Eleyada, bishwe n'abanyagati bavukiye muri icyo gihugu kuko bamanuwe no kunyaga inka zabo. Maze Efurayimu se amara iminsi myinshi arira, bene se baza kumumara umubabaro. Abana b'uyu muntu witwa Zabadi w'umuryango wa Efurayimu baramanutse bajya kwiba inka z'abandi, maze ba nyirazo barabica kubera ko batigeze babona kubaha Imana bakuboneye mu babyeyi babo. Imana ihora abana gukiranirwa kwa basi, atari uko ihannye gusa papa wabo wakoze icyaha ngo ikibagerekeho, ahubwo kuko baba barahisemo gufata uburezi bwe, abana bakarimbuka. Mwagiye musoma kenshi ko Imana yajyaga ifata nk'umuryango akani bamufata yakoze icyaha bagateranwa amabuye n'abo mu rugo rwe bose, ntabwo babaga barenganye, kuko Imana yavuze ngo ubugingo bwa bose ni ubwayo, ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Ahubwo Imana ko ireba mu mitima yabaga izi ko aba bana nabo bafatanyije na se kuba mu ruhande rwo kutumvira Imana, kandi ko inyigisho ze bazihisemo aho guhitamo iz'Imana. Mu Bakurambere n'Abahanuzi yaranditse ngo kuva mu Itangiriro Satani yagiye yereka abantu inyungu bageraho binyuze mu kwica amategeko y'Imana, akababwira ati mukore iki ngiki wenda nyuma yaho muzihana. Uko niko yashutse abamarayika, arabwira ati njye nzabera umwami, muzashobora kuba mudakurikiza n'amategeko y'Imana. Uko niko yashutse Adamu na Eva bakora icyaha, kandi niko akomeje koreka imbaga y'abantu abateshura ku kubaha Imana. Ariko nubwo inzira yo kugomera Imana igaragazwa nk'aho ari ayo kwifuza, amaherezo yayo ni inzira y'urupfu. Nubwo wakibwira ngo reka ngerageze, ndakwinginze ntuzigere ugerageza, kubera ko ijambo ry'Imana rirabikubwiye kandi ntiribeshya, amaherezo ni inzira y'urupfu. Hari abantu benshi bibwira ko Imana itazarimbura abantu, ariko dusoma amagambo ari mu Bakurambere n'Abahanuzi avuga ngo kwihanganira abanyabyaha kw'Imana gutuma abantu barushaho kwinangira mu bugome, nyamara byanze bikunze igihano cyabo kizabaho, ndetse kizaba gikomeye cyane bitewe n'uko kizaba cyaratindijwe igihe kirekire. Nubwo Imana ikwihorera ukagira ngo ihwanye nawe, ntabwo ihwanye nawe rwose. Ku Mana yacu y'imbabazi guhana ni igikorwa cy'inzaduka, ariko nubwo Imana itishimira guhora, izahana abica amategeko yayo. Biba ngombwa ko ibigenza ityo kugira ngo irinde abatuye isi gusaya mu byaha no kurimbuka. Kugira ngo Imana igire abikiza, igomba gukuraho abinangiriye mu byaha, ngo yifashishije ibikomeye mu butungane bwayo, Imana izarengera ubutware bw'amategeko yayo yakandagiwe. Kandi kuba Imana itinda guhana bigaragaza gukomera kw'ibyaha bituma habaho ibihano byayo, ndetse n'uburemere bw'ibihembo bitegereje abica amategeko. Abica amategeko bategereje ibihembo biremereye. Mu byahishura avuga ko ari inzoga idafunguye irimo umujinya w'Imana uzagera ku bantu. Ntazagire umuntu ukubeshya ngo Imana igira imbabazi ntabwo izarimbura abantu. Imana imaze kwibwira Mose ko igira imbabazi, ibabarira, ari Imana y'ibambe ifite umurava mwinshi, irambwira ati ntabwo ntsindishiriza uwo gutsindwa, kandi ibyaha by'ababyeyi mbihanira mu bana babo kuko ntibiba byarabigaragarijeho. Imana izarimbura abantu. Inzira yo gukora icyaha amaherezo yayo ni urupfu. Hari inzira umuntu yibwira ko ari nziza, ariko amaherezo yayo ni urupfu. Iyo nzira igihe cyose itandukanye n'amategeko y'Imana, kandi nubwo Imana mubona yaratinze, ntibigaragaza ko igihano cyayo kizaba gikomeye. Ntuzigere uhitamo gutandukana n'Imana, ntuzigere wemera abantu bakubeshya ngo Imana ntabwo izahana abanyabyaha. Muri kamere y'Imana rero, mu magambo makeya,
harimo ibintu bibiri. Ibyo bintu nibyo bituma dukwiye kwizera Imana. Imana ifite kamere y'urukundo ndetse n'ubutabera, kandi ibyo bintu muri buri gikorwa cyose Imana ikora bigomba kuba birimo, kuko niko yisobanuriye Mose. Umuntu amaze gucumura, ubutabera bwamusabiraga urupfu, kubera ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Ariko kubw'urukundo Imana yifuzaga ko tubaho, kubera ko Imana idukunda. Ibyo bituma umusaraba ubaho. Kubw'umusaraba, urukundo n'ubutabera byarahoberanye, nk'uko tubisoma muri Zaburi 85 umurongo wa 11 n'uwa 12, havuga ngo imbabazi n'umurava birahuye, gukiranuka n'amahoro birahoberanye. Umurava umeze ku butaka, gukiranuka kurebye mu ijuru, kurebye mu isi kuri mu ijuru. Imana yabonaga ko rwose dukwiye gupfa. N'ubu ngubu iyo umuntu akoze icyaha aba akwiye gupfa, nk'uko Dawidi yahise abyivugira. Ariko kubera Kristo niwe wapfuye, noneho kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Ubutabera bwaranyuzwe rwose, ariko n'urukundo ruraboneka. Dusoma icyo Kristo yadukoreye mu gitabo cyitwa Ubutumwa Bwatoranijwe, havuga ngo ku bwa Kristo umuntu ahabwa guhinduka mushya. Ku bwa Kristo umuntu ahabwa guhindurwa mushya ndetse no kwiyunga. Amen. Umusaraba w'i Karuvari wakuyeho umworera watewe n'icyaha, umwenda wose kandi ushyitse wishyuwe na Yesu, kandi ibyo yakoze nibyo bituma umunyabyaha ababarirwa, kandi ubutabera bw'amategeko bugakomezwa. Nk'uko twabibonye, Imana ifite urukundo ariko ifite n'ubutabera. Ibintu rero kugira ngo binyurwe byasabwe ko Kristo atambwa, kandi rero abizera ko Kristo ari igitambo gikuraho ibyaha bashobora kumusanga kugira ngo bababarirwe ibyaha byabo. Twabonye ko umuntu wizera Kristo ntabwo azigera arimbuka rwose, ngo kuko binyuze mu murimo we umushyikirano hagati y'Imana n'umuntu wongeye kuboneka. Binyuze mu cyo Kristo yakoze cyahuje urukundo n'ubutabera, umushyikirano wongeye kuboneka. Imana ishobora kunyemera nk'umwana wayo, nanjye nshobora kuvuga kandi nkishimira ko Imana ari umubyeyi wanjye unkunda. Amen. Tugomba gushyira ibyiringiro byacu byo kujya mu ijuru muri Kristo wenyine, we watwitangiye akaba n'umwishingizi wacu. Amen. Nubwo rwose twari dukwiye kurimbuka, ariko ubutabera bw'Imana bwasaga ko turimbuka, bwahuye n'urukundo rw'Imana, byose byuzurira muri Kristo. Ngo binyuze muri Kristo umushyikirano wacu n'Imana warabonetse, kandi dushobora kwishimira ko Imana itwita abana bayo. Ngo dushobora kuvuga ko Imana ari umubyeyi wacu udukunda. Ibyiringiro byacu byo kujya mu ijuru rero bishingiye muri Kristo wenyine watwitangiye akaba n'umwishingizi wacu. Rero umurimo wa Satani ni uwo guca abantu intege, ariko umurimo wa Kristo ni uwo gutera umutima kugira kwizera n'ibyiringiro. Imana yifuza ko tugira ibyiringiro muri Kristo igihe cyose twihanye, kubera ko ntabwo tugikwiye kurimbuka, kubera ko Kristo yakoze icyari gikenewe. Nubwo Imana igira ubutabera bwuzurijwe ku musaraba, bituma ubu ngubu umunyabyaha wihana yakirwa. Rero Satani ntakagushuke, ntakakubuze gusanga Imana. Ikintu cyose uzumva kiguca intege, ujye umenya ko giturutse kuri Satani. Umurimo wa Satani ni uguca intege, naho uwa Kristo utera umutima kugira kwizera n'ibyiringiro. Nuko rero dushobora kugira intege nke cyane, tukagira ibyaha n'amafuti akabije, ariko ubuntu bw'Imana bwasezeraniwe ababushaka bafite umutima wo kwihana. Imbaraga z'Imana nyir'ubushobozi bwose zateganirijwe abo bose biringira Imana. Twatangiye dusoma ngo abazi izina ryawe bazakwiringira. Abantu baziringira Imana bamaze gusobanukirwa ko ari Imana igira urukundo n'ubutabera, kandi bagasobanukirwa n'uko byasohorejwe muri Kristo. Abo bantu nubwo baba ari abanyantege nke, bafite amafuti akabije, bazajya bibuka ko ubuntu bw'Imana bwasezeraniwe ababushaka bafite umutima wo kwihana, kandi abo bantu baziringira Imana. Reka dusoreze kuri iri somo ritubwira ngo nuko none menye yuko Uwiteka Imana yawe ariyo Mana, ni Imana yo kwizerwa, ikomeza gusohoreza isezerano no kugira ibambe abayikunda bakitondera amategeko yayo, ikageza ku buzukuruza babo b'ibihe ibihumbi. Amen. Ujye wibuka ko Imana ari umubyeyi ugukunda, ujye ubasha kuyishingikirizaho, ujye umenya ko rwose nubwo idakunda icyaha, kandi ubutabera busaba ko umunyabyaha arimbuka, umunyabyaha iyo yizeye akihana Imana iramubabarira. Igihe Satani ari kuguca intege, ujye umwibutsa yuko Yesu yavuze ko umusanga atazigera yirukanwa na hatoya. Rero nk'uko tumaze igihe tubyiga mu mibereho yacu yo kuba tudashyitse kandi tutagira kivurira, dukwiye kwiringira umukiza wacu wabambwe kandi akazuka
nta n'umwe uzarimbuka nabigenza atyo. Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu.